RedBlue JD. Bamenye politiki y'igihugu iyo bakabaye barinda nabo noneho bakaba ibikoresho kuko bataba bazi n'ibyo barinda ibyo ari byo. Jackson Semahoro niko nitwa. Ni Inkotanyi cyane akabirwanya ibyahamye uyu mugabo inkuru ze ndetse we n'ibigwi bye n'ikimenya bose nk'umuravumba. Kuva ryabega ukagera zanciri hafi ya Kanyaru izina rye rirazwi. General Sam Kanyemera alias Sam Kaka. Ubuhangage bwe n'ubumenyi bwe nk'umusirikare byagaragariye buri wese mu rugamba rw'Inkotanyi rwo kubohora igihugu. Uyu mugabo imihanda y'ibyumbira muzi koko kuko icyo gihe yayoboye Alpha Mobile Group ni batayo yakataraboneka yahuze ifite ibirindiro ahitwa mu Miyove mu cyahoze ari byumba. Ikaba kandi yaravuzwe imyato n'abatagira ingano. Abenshi bazaho yacanye inkekwe batayo yamanutse Miyove Rulindo Kabuye mpaka i Kigali barwana ubudasubira inyuma bagakubita inshuro inzira bwoba. Sam Kaka yari imbere cyane nk'umusirikare w'urugamba mu gisirikare cy'u Rwanda ni frontline commander mu rugamba rw'Inkotanyi. Izina Sam Kaka ryazaga mu yavugoga cyane ndetse yewe akanaririmbwa cyane mu ndirimbo zasengezaga ubutwari bw'Inkotanyi. Ni za ndirimbo twumvaga kuri radio Muhabura ku mirongo migufi ya shortwave cyangwa se yayindi twitaga swa. Afandi Kaka yamenyekanye cyane mu rugamba kuva mu 1990 kugeza mu 1994 igihugu kibohowe. Noneho we n'abandi banyarwanda batangira noneho kugisana dore ko cyari cyasenyutse ku buryo bugaragara. Kwikubitiro Sam Kaka yahawe inshingano zo kuba umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda ni inshingano yo kuzi kugeza mu 1998. Faustin Kayumba Nyamwasa wa wundi wambuwe amapeti n'impete za gisirikare ni wahise musimbura. Muri 2003 General Sam Kaka wari ufite ipeti rya Brigade ya General yasezeye muri RDF gusa yongera guhamagarwa 2012 ahita ahabwa ipeti rya Major General. Ubu yasubiye mu kiruhuko cy'izabukuru ariko ntitwakwibagirwa ko n'ubundi yanyuze mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi aha mu Rwanda. Yewe uretse kuba yarabaye n'umugabo w'ingabo yanabaye intumwa ya rubanda mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite mu bakandida ba FPR Inkotanyi. Ababanye nawe ku rugamba bemeza ko ari umuhanga cyane mu mirwano akamenya amayeri menshi yo gucabiranya umwanzi amuturutse mu byerekezo bitandukanye. Azwi nk'umugabo udatinya aho rukomeye. Wowe n'icyuzi kuri afande Sam Kaka. Nakubeshye ngiye nteye amatsiko iminsi 13 niyo byantwaye n'ubundi negeranya byinshi kuri uyu mugabo. Afande Kaka ni muntu ki? Yazamutse ati mu gisirikare ku rugamba yari muntu ki noneho? Reka tumugarukeho. Ibiganiro nk'ibi ubyumvira kuri RedBlue JD. Jackson Semahoro niko nitwa. Kandi nk'ibisanzwe akazi kanjye ni kamwe no kukubwira iby'amatwi yawe atigeze yumva na rimwe. Ikaze. Benshi mu baci batanga ubuhamya. Nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite. Naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana. Mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye. Mwabyiyumviye ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780782730. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Major General retired Sam Kanyemera wamenyekanye cyane nka Sam Kaka n'impine y'amazina ye ni umusirikare wubashwe cyane wabaye mu gisirikare cya Uganda aho yanabayemo umuyobozi w'urwego rushinzwe imyitwarire mu gisirikare. Uyu izina rye kandi ryatumbagiye cyane ubwo we n'abandi banyarwanda batangizaga urugamba rwo kubohora igihugu maze mu 1990 bagatangiza ibitero simusiga ku Rwanda. Icyo gihe rwari ruyobowe na Juvenal Habyarimana.
muri urugamba rw'inkotanyi rero rwo kuva mu 1990 kugeza 1994 igihugu kibohowe izina Samkaka ryazagamo yavugogwa cyane ndetse yewe uyu nguyu yanaririmbwaga cyane mu ndirimbo zitandukanye zasingizaga ubutwari rw'inkotanyi Samkaka kandi yari mu basirikare bari bafite amapeti n'ubundi akomeye ubwo inkotanyi zatangizaga urugamba uyu mugabo yageze ku rugamba afite peti rya majoro ari nawe n'ubundi wari ufite peti urebye rigiye kuba rikuru nyuma ya General Major Fred Gisarwigema wari umaze kwitaba imana ndetse yewe na General Major Paul Kagame wakomeje kuyobora urugamba nyuma y'urupfu rwa Fred Gisarwigema icyo gihe rero Major Samkaka kubera ubunararibonye yari afite mu ntambara by'umwihariko intambara z'ishyamba no mu misozi miremire yawe kuyobora Alpha Mobile Group iyi rero ni batayo yamenyekanye cyane ikaba yari ifite ibirindiro imiyove aha ni mu cyahoze ari prefecture ya Byumba mu majyaruguru y'u Rwanda iyi Alpha Mobile Group rero yavuzwe imyato na benshi bazi ukuntu yacanye umuriro n'ubundi igakaza urugamba icyo gihe rero ku rugamba Samkaka yakoranaga bya hafi na Colonel Steven Karisho Lisho Ndugute wari umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare hari kandi uwitwa Rudoviko Twahirwa alias Dodo wari komanda wa Bravo Mobile Unit akaba kandi n'uwitwa Tadeyo Gashumba wari umuyobozi wa Shari Mobile Unit ndetse yewe n'uwitwa Musitu wayoboraga batayo ya 21 cyangwa se 21st Mobile Battalion abo rero nkubwiye kuri ubu bose bari mu kiruhuko cy'izabukuru nk'intwari zakoreye igihugu cyazo mu gihe zari zifite imbaraga nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu rero Samkaka yazamuwe mu ntera maze yambikwa ipeti rya koloneli ndetse yiwe anagirwa umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda niwe wa mbere kandi wahawe izi nshingano nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi 94 yakoze akazi gakomeye karimo no kwakira abasirikare batahukaga bava mu gisirikare cya fare cyari cyatsinzwe kuri icyo gihe bashakaga kwinjira muri RDF Samkaka mu mirimo yakoze rero harimo kuba intumwa ya rubanda cyangwa se umudepite mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite mu bakandida ba FPR Inkotanyi muri 2012 nibwo Perezida Paul Kagame ashingiye ku bubasha ahabwa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda yazamuye mu ntera Brigadier General Samkaka akaba General Major hamwe n'abandi basirikare batanu barimo Kamanzi Mushyo Alexis Kagame General Mbaraka Muganga ndetse we n'abandi benshi nyuma yo kuva mu nteko nta mwanyuzwi General Major Samkaka yari afite kugeza ubwo yagirwaga komiseri muri komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu muri 2015 ibi rero byari ku nshuro ya kabiri ahabwa uyu mwanya kuko yigeze n'ubundi kuwuhabwa n'ubundi mu mwaka w'2010 iki gihe kandi yaramaze imyaka hafi ibiri avuye mu nteko ishinga amategeko kwa gatanu ubwo hari tariki ya 8 Nyakanga muri 2016 i Kigali muri village Rugwiro hateraniye inama ikomeye inama karundura y'abaminisitiri iyi nama yari yobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yemeje urutonde rw'abasirikare bagiye mu kiruhuko kubera impamvu zitandukanye harimo impamvu z'izabukuru ndetse yewe hari n'abandi bagiye mu kiruhuko kubera impamvu z'uburwayi nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame Gigi yashingiye ku bubasha ahabwa n'amategeko yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko yemereye kujya mu kiruhuko cy'izabukuru ba ofisiye 146 bo mu ngabo z'u Rwanda aba rero bari barangajwe imbere na General Samkaka benshi bazi nk'umusirikare w'urugamba mu gisirikare cy'u Rwanda kubera ibigwi bye n'ubundi mu rugamba rw'inkotanyi rwo kubohora igihugu we n'abagenzi be batanu bari bari ku ipeti rya generali hamwe n'abandi bari bafite amapeti ari munsi yabo bose barasezerwe mu mwaka wa 2016 aba basirikare bagiye basezerwe mu bihe bitandukanye ariko kandi muri 2016 mu nama ebyiri z'abaminisitiri zabaye harimo iyo kwa 8 Nyakanga ndetse n'iyo kwa 12 Ukwakira 2016 wavuga ko zabaye iz'amateka mu gisirikare cy'u Rwanda kuko arizo zafatiwemo ibyemezo bikomeye byo gusezerera abasirikare benshi kandi biganjemo abakomeye banazwi cyane mu rugamba rwo kubohora igihugu Generali Samkaka uko mureba umugabo utoroshye cyane kuko yagaragaye muri filime mbarankuru yiswe The 600 The Soldier's Story ni filime igaragaza urugendo rwo kubohora igihugu iyi filime yakozwe binyuze mu buhamya butandukanye bwa bamwe mu basirikare babohoye u Rwanda ndetse yewe n'abari bari muri izo ngabo zarinze muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri mata 1994
Iyi filime kandi igaragaza uburyo batayo ya gatatu y'ingabo za Reserve FPR Inkotanyi yari mu nyubako izwi nka cyne yarukuye abatutsi benshi muri genocide kandi zararutwaga ubwinshi n'abasirikare ba leta yari yayiteguye. Iyi ni filime mbarankuru by'umwihariko igaruka cyane ku butwari bw'abasirikare 600 boherejwe mu Rwanda ngo barinde abanyapolitiki ba FPR Inkotanyi biteguraga n'ubundi kujya muri guverinoma y'inzi bacyuho nk'uko byagenwaga n'amasezerano y'amahoro yasinyiwe muri Arusha. Iyi filime rero imara iminota 117 yakozwe n'umunyamerika witwa Richard Hall afatanyije na Annette Uwizeye akaba umunyarwandakazi washinze ikigo Wize Media kiri Kigali mu Rwanda. Asanzwe kandi yandika ibijyanye n'umuco nyafrika ndetse we n'amateka. Iyi filime bayikoze n'ubundi binyuze muri RedBlue Production yerekaniwe kandi bwa mbere muri Kigali Century Cinema Kigali n'ubundi. Iyi filime rero igaragaza ubuhamya bukomeye bw'abarukutse genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Igaragaza kandi abasirikare bato n'abari bayoboye abandi mu rugamba rwo kubohora igihugu. Muri aba bari bayoboye urugamba rero hakaba harimo Retired General Sam Kaka, Major General Charles Kalamba, Retired Colonel Jacob Tumwine ndetse yewe na Retired Major David Rwabinumi n'abandi bagiye batandukanye. Iyi filime rero by'umwihariko igaragaza uburyo ingabo zigera kuri 600 zahoze ari za RPA cyangwa se Rwanda Patriotic Army arizo zafashe ya mbere mu kugarura amahoro mu Rwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi. Zari ingabo zitaruye ibirindiro bya RPA byari biherereye hafi y'umupaka wa Uganda mu birometero 43 ujya mu majyaruguru. Zari ziguzwe kandi n'ingabo zigera ku 10,000 zari zizwi nka fari za leta yari iriho zategwaga inkunga kandi n'abafaransa. Retired General Sam Kaka wari umwe mu bayobozi b'urugamba rero rwo kubohora u Rwanda avuga ko ngo bari abasirikare b'indobanure bose bahurije ku kugira umuhate. Ati twaturangije abasirikare muri buri mutwe w'ingabo, ntabwo ushobora gutoranya abasirikare ubona ko badafite umuhate wo gukora ibyo bategerejweho. Ni muri filime yiswe Abasirikare 600. Iyi filime nayo wayishaka ukayireba ukirebera ibigwi by'Inkotanyi. Nyuma yo gusezererwa mu gisirikare rero tariki ya 25 Mutarama 2018 kaminuza ya Inilaka yahaye impamyabushobozi abanyeshuri bagera kuri 925 muri bo rero akaba hari harimo Major General Sam Kaka wahawe impamyabumenyi y'ikirenga mu mategeko mpuzamahanga mpanabyaha. Uyu kandi yanahembwe nk'umunyeshuri w'indashyikirwa wize muri iyi kaminuza. Uretse kuba Sam Kaka rero afite imidari itandukanye kubw'ibikorwa bitandukanye by'indashyikirwa bya Muranzi, si ibyo gusa kuko ari n'ikimenyabose n'umuturage wa Karangazi utarabaye umusirikare azi iri zina Sam Kanyemera alias Sam Kaka. Nge nuko nsoje mwakoze cyane mwe mukunda ibiganiro byacu. Twitwa RedBlue JD na ubundi nge nitwa Jackson Semahoro. Ibihe byiza nibyo mbifuriza. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese
kuyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi kuwari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55 55. RedBlue JD.